muri weekend ishize nibwo abapolisi bavanga vanze n'abakozi b'inzego ziperereza n'abandi bakora za enquête mu bugenza cyaha bikoze mu matsenda manini n'imbunda ziremereye berekeza ku rugo rwa president w'igihugu cyabo bajya kuhasaka no gukora iperereza iwe mu rugo nk'uko byakorwa ku wundi muturage wari we wese ahandi ofite byaha bihuzwa n'ububandi butihanganirwa na gato yabakurikiranyweho ibyo kubikora kuri president ukire no kubutegetse n'ibintu bidasanzwe ahari ho hose mwese uretse aho nyene muri iki gihugu cya Peru n'ahandi hake gusa hari byashoboka mwese kuko ntabwo ari henshi uretse n'ubu ahubwo no mu mateka y'ubutegetsi mwese ntabwo ari kenshi rwose ibintu nk'ibyo byabaho ariko noneho muri Peru ho biri hariye cyane ibyo president waho yakorerwa ntabwo bibarika rwose mu buryo butandukanye cyane n'ahandi hose mwese Nijogo ubu ngubo byemezwa ko cyoborwa n'inteko ishinga amategeko ifunga ikeguza aba president baho ko babishaka mu gihe gito gusa ku buryo ntacyakiza president na kimwe kibaho muri Peru mu gihe inteko ishinga amategeko yaho yefete byemushakaho kuba umudepute w'ubuhangange mu nteko ishinga amategeko ya Peru nibyo bihambaye cyane inshuro nyinshi kurusha kuba president w'iki gihugu kwa gatandatu sheze rero muri ubwo buryo urugo rwa president wa Peru Madame Dina Boluarte nuko rwagabwe ikimeze nk'igitero cy'inzego zitandukanye z'umutekano muri iki gihugu baza nk'abaje gutamuri yombi igisambo muri ibyo byose kandi ntugira ngo n'impamvu yabyo kubandi henshi mwese ntinganururo ngo mu bihe bitandukanye bakomeje kumubona na amasaha ahenze cyane ku buryo mwe nebure gura amadolari ibihumbi 15 ya leta zunze ubumwe za Amerika nizo mu bwoko bwa Rolex ni nayo impamvu ko kumukurikirana ubwo babigeta Rolex case cyakora kandi uyu president Madame Boluarte nawe afite izi saha za Rolex nyinshi koko zinahenze nibi mwe kuri icyo giciro ari ibihumbi 15 by'amadolari ayo ni miliyoni 19 n'ibihumbi 335 mu mafaranga y'u Rwanda urumva ko ari akayabo koko ariko ntabwo araho bigarukira yaba ari niyo yonyine mwe wenda hari ubwo byagira uruhengekerezo runaka nyamara abanyamakuru bo muri iki gihugu cya Peru bona washobora kuba yeta ko atari abantu beza namba nabo bakomeje kumugenza maze bagenda bakusaniriza hamwe amashusho yerekana isaha nk'izo zihenze cyane za Rolex ku kaboko ke barabara zigera muri 14 zose mu mafaranga niza agaciro kasaga miliyoni 270 n'ibihumbi 690 mu mafaranga y'u Rwanda ayo na make kuko harimo nizihenze cyane kurusha izindi abandi rero bateye hejuru bakine ba president wacu ashobora gutunga isaha gusa z'amafaranga ngana atyo kandi ari nayo make ashoboka bakibaza noneho batumushahara we ko tuwezi twese niyo yaba wose ahubwo ushobora muri ayo masaha gusa ko bitashoboka rwose ko azigura ubwatunza amafaranga ngana iki rero ibindi safite mu buzima bwe noneho byo bingana iki ko adatunzwe nanone no kwambara amasaha gusa ayo yose rero na mafaranga avana hehe isoko yayo byanze bikunze tugombe tuyimenye bati nta kabuza ubwo hari ruswa n'ubundi bubandi president Madame Dina Boluarte yaba yishoramo naho byose byaturutse ubwo iperereza naryo riratangizwa byihose kugeza no kugiwe mu rugo abateragura hejuru byose babikora mu buryo budafite aho butandukaniye na busa nuko babikora ku wundi wari we wese ukurikiranwe hibyaha nk'ibyashinjwa igitangaje kandi ubwo nuko president wa Peru Madame Boluarte mbere yo kubarizwa muri guverinoma no kuba umukuru w'igihugu yakoreraga nawe biro bishinzwe iperereza ku mitungo business n'imikorere y'inzego z'ubucuruzi byose mu iperereza rigamije kurwanya ruswa n'ubusahuzi none akazi yakoraga ku bande byarahindutse ubu niwe kari gukorwaho we yakomeje gutera hejuru aho bwavuga ko ngo yagiye abika amafaranga ye kuva kera akiri muto akayashyira ku ruhande yezegamira ayo ngo ni nayo yagiye yahuriza hamwe mu bihe bitandukanye agura amasaha menshi ahenze bene ako kageni ngo kuko bisanzwe bezwe n'abamuzi bose ko yakunda cyane ati rero ntabwo nzi n'impamvu rwose ibyo ngibyo byagira uwo bitungura cyangwa ngo agire ibyaha bibonamo natangiye gukora no guhembwa amafaranga kuva kera cyane nkiri muto kandi sina make nagiye mpembwa ku buryo ntabaho neza ngo mbike nayo kugura amasaha yose nashaka nk'uko abakundi ibindi nabo babigura mu mafaranga yabo nanjye nayanjye naguze aya masaha nyamara abandi nabo barakomeza kubiteranya byose mu mibare bakavuga ko bidashoboka rwose isoko y'amafaranga ye iyo hateranijweho n'indi mitungo ngo ihite itangira gushidikangwaho cyane ku buryo ngo haherewe gusa kureza isaha za Rolex zose agomba no gukorwaho iperereza ryagutse cyane rihera kuri buri faranga ryose yatunze naho yarivanye icyo yarikoresheje kimwe n'ibindi byose atunze bakareba niba nta ruswa niyeza ndonke bibiremo
nyamara abandi nabo hebyo byose barasanga ari ubugambanye ubugambire ahubwo kumweguza ku mwanya w'umukuru w'igihugu mu buryo byakwetwa ko binasanzwe cyane muri iki gihugu aho kwirukana president no kumusembozo ndi habari nko kuvuza indone gusa ni yahubwo agize amahirwe ntibahite bamwerekereza muri gereza nk'uko bimenyerewe cyane aha muri Peru inteko ishinga amategeko kwepfa guhagurukira president gusa bahita bamwerenza nk'utagira kirengera namba ubu rero nabwo abandi bataririwe nawe ntaraye ubwo madame Dina Boluarte tutaruzuza n'imyaka 2 gusa ku tegetse yagezeho mu ntangiriro z'ukwa 12 mu bihumbi 2022 ubwo inteko ishinga amategeko aha muri Peru yaramurambiwe abagiye kumweguza nawe nta kabuza kuko ari nuko birangira igihe cyose president agezwe amajanja muri iki gihugu mu migenzereze nk'iyo mwese yose muri Peru hari hariye cyane mu bijyana n'ubutegetse kuko ho bubarizwa mu nteko ishinga amategeko y'ubuhangange butavugwa ku buryo bibaze neza mu myaka 8 isheze gusa iyi nteko yirukanye aba president batandatu bose bava ku butegetse yashyirwaho abandi ubwo kumpoza ndengo rusange rero muri iyo myaka 8 ni nkaho ari igihe cy'umwaka umwe gusa buri wese yamaze ku butegetsi naho uyu madame Boluarte amaze umwaka umwe gusa n'amezi 5 ku butegetsi ubwo nawe nta kabuza iyi nenzira itangijwe yo kubumwirukanaho ku buryo nta gitangaza namba cyabarizwa mu kumva haherwa kuri zisaha 14 za Rolex atunze igihe cyaricyo cyose akaba yasezererwa ku butegetsi akeguzwa muri weekend ishize nibwo abapolisi bavangavanze n'abakozi b'inzego ziperereza zinjiye kwa perezida wabo nk'uko byari kubari bandiru nakarira aho ricuruze ibiyobyabwenge bagabye igitero basenye inzugi zose n'amadirishya binjiriwe basanza byose hasi imyenda ye kugeza ku y'imbere y'amakanzu amajipo ndetse n'ibindi batera hejuru basaka inzu ye yose n'ibyebarizwamo kugeza munsi y'ubutaka aho muri Peru mu buryo butangaje cyane ni president waho none hutaka cyane avuga ko yabyakorerwa rakarengane gakomeye cyane rwose ntabwo nabyari ibintu bisanzwe ko ari president uvuga ricyo mu gihugu ayoboye icyari cyo cyose ati rwose rero bari kundenganya banyegerezaho nkana bidasanzwe ahandi ibi bikinyuranye mu bindi bihugu n'abandi bose basigaye bataka baricyo bavuga ko no mu buryo wenda bwa politiki ari president utumizo nzego abagenzura kubigerezaho nkana naho president madame Boluarte muri Peru ati ngiye nahamagajwe kenshi mu biro by'ubushinjacyaha ntanga ibisobanuro ariko ubu barabirengaho bagabi ibitero n'imbonde wanjye mu rugo iki giheruka gukorwe wanjye ni igitero kitwaje imbonda nk'ibindi byose byagira uwo bigabwaho ni ibintu bibangamiye cyane ubwisanzure bwanjye n'uburenganzira bw'umuryango wanjye binyuranije n'amategeko yose muri iki gihugu nubwo byaba bikorerwa undi wari we wese atari nanjye president ntabwo ari byo kwihanganirwa na busa abanyunganira mu mategeko igihe cyose bakorana neza kugeza ubu n'ubugenzacyaha ntacyo guhisha mfite na kimwe nta nicyo ntonza ahubwo navanye mu zindi nzira zidahura n'amafaranga yanjye bwite nakoreye sinzi icyo banshakaho muri Peru rero ibyaho biri hariye cyane muri ubwo buryo biragoye cyane kwakira uburyo ari abapolisi ba leta n'abakore iperereza n'abandi mu nzego zishinzwe ubutasi bashobora kwinjira ku ngufu batyo mu rugo rwa president bakarutera hejuru muri ubwo buryo nawe bamukurubana cyane mu bugenzacyaha bene ako kageni hitabazwa n'ingufu z'umurengera ari president atabaza nk'undi muturage uwo ari we wese utagira kirengera ni ibintu bidashobora kugerwaho ahandi mu bihugu byinshi kwese bitanatekerezwaho ahubwo byihariye cyane kuri president noneho ukiri no mu mirimo ye ahandi mu mashami nka Presidential Guard na Secret Services bahita barasana ako kanya bikomeye n'abo bapolisi biramutse bigeza aho bikorwa gutyo hagira bigabiza urugo rwa president ku ngufu bitwaje imbunda nyamara rero aha muri Peru ububasha bwose president yagira y'inteko ishinga amategeko imuhagurukiye kamuteza inkiko n'inzego ziperereza ubuhinduka zero agasigara ukwe wenyine nta kirengera na mbage fete cyangwa ubudahangarwa ubwari bwo bwose kugeza ubu rero mu buryo nk'ubwo uhereye mu 1985 kugeza uyu munsi muri Peru uburi president wese wayoboye iki gihugu yagejejwe mu nkiko bamwe baranafungwa nyuma yo kuvanwa ku butegetsi ku ngufu batyo abandi bo bikuriye makabu karenge barahunga berekeza mu mahanga ubu rero ni madame Dina Boluarte uri ku butegetsi none hugerwa amajanja atyo iherezo ry'abandi babiri bamubanjirije nabo nuko ryagezweho ku buryo nawe irye nta kihariye kizari barizwa amahari ubwo yatangiye no kugerwa amajanja atyo ku byevana imbere bizamugora cyane nk'urugero rumwe gusa waheruka gusimbura ku butegetsi Pedro Castillo yari yarabugezeho hagati mu 2021 ariko bigeze mu mpera z'umwaka wakurikiyeho gusa mu 2022 inteko ishinga amategeko y'ibiramweguje anagerageje kwihagararaho ahubwo noneho babumuvanaho ku ngufu mu cyafashwe n'abandi nka kudeta atabwa muri yombi ako kanya ajugunywa mu buroko
uhereye ubwo niho akibarizwa aracyafunzwe aranasabirwa ahubwo bwo gufungwa imyaka 34 yose. Nyamara kandi Pedro Castillo yari yageze ku butegetsi mw'ibara nkuru ryeza cyane riryohe amatwi atowe n'abaturage mu gihe herere mu gihe yari umwarimu muto gusa washyize ingwa ye hasi ahita aba perezida wa Peru yeviriye mu cyaro rwagati mu bandi baturage rubanda basanzwe. Nyamara ntibyabujije kwebye birangira uko abo rubanda bamutoye bagerageje kwegaragambya no kugumuka bamwe bararaswa abasubira wabo mu ngo abaratuza ubutegetsi bari baramugejejeho abuvanwaho ashyirwa muri gereza. Kubandi rero ubwo nta kabuza nyine ni iherezo rya Madame Dina Boluarte ku butegetsi muri iki gihugu cya Peru ryatangijwe haherewe ku mpamvu bamwe basanga inganuro nyine amasaha cyangwa si isaha nyinshi atunze za Rolex zinahenze cyane nyine, ariko inyuma yabyo ngo akaba ari umugambi ahubwo mugari wo kumweguza ku butegetsi atanabyitonda amahubwo na wa marembo ya gereza akayakingurirwa kajugunywamo agaherayo, cyane ko ubu ngubu bakomeje no kugaragaza rwose ko atiteguye kwegura cyangwa guhunga. Ibigeraho rero nta kabuzanye nazafungwa nawe nkuko byarangiye ku bandi hafi bose bamubanjirije kongeraho no kurangirira aho ako kanya kurugendo rwe rwose muri politiki y'iki gihugu. Ubwo rero haribazwa niba haza guherwa koko ku bwenshi bw'izi saha ze Rolex zihenze koko akagoshwa na wavanwa ku butegetsi. Muri rusange iyo ni marathon yibitangijwemo na none inkuru zibigarukaho zose uhereye ubu ngo zigiye kuba nyenshi muri iki gihugu cya Peru n'ahandi mwese. Ubwo ariko kandi ku rundi ruhande isaha zo kwambara ku maboko rwose buriya nazo zirihariye cyane ukwazo, cyane cyane noneho iyo bigeze ku banyapolitiki n'abategetsi. Ni bimwe mu birango by'ubutunzi bukomeye kuko hari n'izigurwa za miliyoni nyinshi z'amadolari. Nta nubwo rero Madame Dina Boluarte yaba ariwe perezida wa mbere cyangwa se umunyapolitiki ku rwego rwo hejuru ugeze ibibazo bikomeye cyane rwose aricyo kubera isaha ze zihenze cyane yambara. Mu byavuba hangaha nka Imran Khan wahoze ari minisitiri w'intebe wa Pakistan, muri rusange hari dosiye imwe yakurikiranyweho ashinjwa kwisahurira byinshi mu mpano z'agaciro zishyirwa mu kigega cya leta ubusanzwe iyo zigejejwe mu gihugu n'abashyitsi bagisura. Izo nazo zarimo amasaha 7 esheshatu muri zo na none ari Rolex. Izo nazo zarimo imwe zirusha igiciro kure cyane Mastercraft Limited Edition y'amadolari 300,000 yose. Mu mwaka ushize nanone minisitiri w'imari mu Budage nawe yagarutsweho cyane ubwo yari ari mu kiganiro kuri television akaza kwibuka igiciro gihambaye cyane cy'isaha yari yambaye ku kaboko agahita atangira kurwana no kuyeheshahisha ku buryo itongeye kugaragara muri icyo kiganiro. Nawe yari Rolex ihenze cyane. Mu mwaka ushize ibyo nibyo Emmanuel Macron w'Ubufaransa nawe yakoze mu kiganiro kuri television avanamo rwihishwa isaha yari yambaye, nyamara yari yarangije kugaragara abandi bategure 180,000 by'amadolari. Nyamara ibiro bigiye byaje kubinyomoza bavuga ko ariyo mu bwoko bwa Bell and Ross BRV rimwe 92 igura 2,400 by'amadolari, kandi nanone Macron ngo ntabwo yahishaga ahubwo yayivanyemo ku bushake kuko yakomezaga kuyihonda ku meza isakuza rwagati mu kiganiro, kandi nayo ngo atinya ko ishobora kuhangirikira. Ibyo ntacyo ariko urutonde ku banyapolitiki n'amasaha henze bagaragarana mu buryo bunengwa cyane rwose ni rurerure, nubwo kandi bitagiraho bihurizwa n'ubusahuzi abandi cyo gihe ntabwo babura kubabona nk'abidagadurano ubutunzi buhuzwa n'amasaha ahambaye nk'ayo ngayo mu gihe haba hari abandi baturage babo bifitiye inzara n'ubukene bo bakajya gutagaguza amafaranga mu bintu nk'ibyo. Ubwo rero nuko bigenda bizererezwa kenshi kuba bagaragarana bene ayo masaha wenda n'imikufi n'ibindi by'igiciro gihambaye cyane mu buryo butari na ngombwa cyane kuko iki saha imara nubwo ndari ukureberaho igihe gusa uko yabihenze kose nubwo igende gahindurwe imari na none ihambaye kuyetunze yanakwikenuza mu gihe abikeneye, ariko icyo gihe bifatwa nko kurata ubukire mu bintu bitari na ngombwa cyane byagera kuba perezida n'abanyapolitiki. Aho rero ab'inzobere nubu nararibonye mu kazi kabo iryo ribikosa batemera kugwamo muri ubwo buryo. Abubakar al-Baghdadi wari mu bashinze umutwe karundura w'iterabwoba Islamic State akanayiyobora bwa mbere kuva mu 2014 kugeza yishwe mu 2019, nawe amasaha ahenze bikomeye cyane arimo za Rolex zarenga 400,000 by'amadolari yamugaragaye ku maboko mu bihe bitandukanye. Nawe rero nk'umurwanyi wegeshaga kwegomwa kurengera abakene no kwicisha bugufi mu nyigisho z'amahama akarishye cyane ya kiisilamu yakwirakwizaga mu bandi, ntabwo ari wagombaga kubonanwa za Rolex zihenze cyane bene ako kageni. Nta kabuza rero ubwugezweho ugerwa amajanja noneho n'ubutegetsi bw'ahubwo kubera izi saha ni Madame Dina Boluarte wa Peru. Igisigaye ni ukureba ko urukundo rw'izi saha rutaza kumukubita hasi nawe, nubwo nanone ibyo muri iki gihugu cya Peru ategeka byo byihariye cyane kwabyo.
nyamara ku rundi ruhande hanabaha amasaha menshi cyane rwose ahenze ariko no kwambara isaha nanone ku rundi ruhande muri ibi bihe ubundi hagendewe ku mumaro w'ibintu atari igiciro cyabyo birasa n'ibyataye agaciro cyane ahubwo mu gihe wenda yaba atari n'isaha ya sport nakorana mu bundi buryo wenda na telefone igendanwa isaha ni byinshi cyane rwose ubu bigaragaza igihe yewe n'izo telefone ubwazo gusa nanone kubera ikibazo cy'umudeli no kuberwa nk'uko n'ubwe pantalo yabigukwiriye byanze bikunze sobe kwa mu mukandara utabikora nabyo bikagaragara nabi cyane nk'ubu bobo kimwe no kwambara byubashye bigeraho ngaho nk'umuntu w'umugabo ugateveza ishati mwe pantalo byanze bikunze ni nako amasaha ubu yambarwa gutyo gusa kubandi rero isaha z'igiciro nazo kuzitunga ni kimwe no gutunga imikufi ya zahabu n'izindi mali wanakwita karemano cyangwa mvunjwa faranga atari ibyo isaha mu bundi buryo busanzwe ntabwo ikiri akamaro kihariye cyane kuyambara nka kera ku buryo bamwe rwose banatungurwa cyane no kubona cyangwa kumva hari abanyapolitiki nk'abo kugeza no kuba perezida bayobora ibihugu n'abayobozi bakuru ba za guverinoma barinda bagezwa cyangwa se bakurubanwa mu nkiko cyangwa bakeguzwa ku myanya yabo kubera amasaha gusa ku rundi ruhande rero inzu cyangwa se uruganda rumwe rw'amasaha Rolex rumaze imyaka 120 yose rushinzwe ni rwo rukomeza kubivanamo ubwamamare buhambaye cyane nk'ubu bikivugwa ko abanyapolitiki bafungwa cyangwa bakeguzwa ku myanya yabo kubera amasaha yarwo ahenze batunze icyo gihe bizambura cyane mari shingiro ya Rolex ku rwego rwese no ku rwamamaza bidasanzwe abandi bashakirizwa saha kutazibura hasi no hejuru bakazigura ku bwenshi isaha nyazo za Rolex ubwo zivecha bigaceka kubera gusa ubwo buryo zihindurwamo imari atari n'akamaro zagira ko kugaragaza igihe gusa ku isoko iza nyazo atari nk'iyo wakwigurira mu muhanda i Kigali cyangwa ku butike n'amaduka adahambaye cyane icyo gihe no ku mafaranga 500 hari wenda by'amanyarwanda ubundi iza nyazo Rolex zihera ku 2500 by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugeza mu 75,000 byayo bivuga ko izo ari zicuruzwa gusa mu buryo bwozwe aho nabwo muri icyo cyiciro gusa abari nka miliyoni nyine zisaga 96 zose mu mafaranga y'u Rwanda ku isaha imwe gusa kuzihenze muri zo ku isoko ariko bigahindukana none ibindi bende ku buryo zende zihindurwa mu bundi buryo bwihariye zitakwa n'amabuye y'agaciro zirenza n'5,000 byose by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni mu gihe nyamara nko mu cyamunara binajyanishijwe wenda n'ubwamamare bw'abazitunze harimo izimaze kugurishwa agera muri $18,000,000 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari isaha imwe gusa yo kwambara ku kaboko aho rero byose urabyumva birasobanura n'impamvu amasaha nk'ayo birangira koreye ishyano abanyapolitiki bayambara bamwe bikabagusha hasi nyine ariko Rolex iyo ikabihindukira amaho ubwo igitangaza muri business zayo iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi waduhamagara kandi kuri 0788 4424 2127 iFix Technology Limited we are Apple devices experts Waba wifuza sale nziza yo gukorera mu bukwe inama cyangwa ibindi birori bitandukanye gana Inzozi Park Ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe muri Inzozi Park Bar Restaurant tubakira no bwuzu muri Inzozi Park kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka decoration somezasiyo kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye tunataga serivisi ya food catering ahariho hose izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi Inzozi Park dukorera i Gahanga kuri kaburimbo hafi ya station Merez Inzozi Park duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 332